y'inzungu. Hakwene igikoro kunyamisa cyane. Igemba naguhamagara se nagure kunyuma. Dore ngiye kujya gusenga usigare ku rugo rwite uranyumva. Nibeshye nsange hari ikintu cyabuze muri runo rugo urambona. Ntari. Sawa rero ndagiye. Mani yanje. Yemwe abantu. Yemwe abantu. Yemwe abantu. Aho komanga ni kwa nyoko sha. Oya ni kwa nyoko. Komanga nabi urashaka. Linda arahari. Oya nawe uhari. Sawa nazo umubwire ko namushaka. Sawa nawe ndamubwira. Sarahari. Papera hari. Mbwira zano vuba vuba. Ubwo se ushakira amahoro. Mbwira zano ndamushaka. Reka nze mubwire. Papa. Papa muri gushaka. Njye nubwire ko ntahari. Nawe uhari. Ndavuze ngo nahase hano. Ase iki cyane kizamenya ubwenge cyawe. Amafaranga yanjye ari he? Amafaranga bwoko ki se kandi? Sinkanya yanjye mani. Mr. Man, Fresh man. Bimeze bite se? ni sawa man. Umva se reka ngusaba akantu man. Mbabarira ukankore. Akaki se wacu? Man wanguje se nkani ngo itabi man. Ariko ntari rwose. Ubwo uzayanyishyura. Iyo ngo sari. Nzayaguha man. Uzayanyishyura? Ya. Ikibazo man. Wayishyura? Shwatu. Ntari. Nutanyishyura uzahita Wewe nyisera man. Nta kibazo. Ntari. Nta satsu. Ntari. Ibireka tuzabonanisha. Ari bitu. Engine n'ibihunye by'ibintu wakintu. Mbona mwishimye sawa. Tugana kuri ya beach. Iye beach. Nimba mwita ngo bad beach ariko menya ruhongo. Ose nuwa. Ko mfite muro n'igisemwa nyikirazi n'abagurira kana. Sumva se sha. Uwo niwe mutipe numvishe uvuga kana wowe. Ndikumureze sawa gusoza kana. Ari ngiye hano imbere ko mfite akanya. Hano bageza bakabari n'abagurira kana. Shakanya sinabona ariko nikaboneka nzakubwira. Ntari binyura ngo turi kumwe. Zara binyura turi kumwe. Bishoboka tukabisangira n'umuryango dore akazi ntabwo biba bimeze neza. Buriya ajya no gutega indege bikanga ntabwo wabura ukuntu wabura amafaranga ajya abura buri iyo urebye mu gake. Tezigare ntabwo byakujya. Bikeya kugira ngo dusevinge amafaranga tuzabone nuko twiteza imbere.
Nessa uvuye basi umuntu ahari mbese waje ngakoreka akazi wigeze utashoboye ariko nta kibazo nyine tugende dusigaye n'ubundi babaho neza kandi wabaho neza ukagira mwabirenze cyane Kigali se ariko buri urenze ubuse nawe ntabwo bakunda muri kahise ntabwo bamvuga njyewe nyine aho navuga baramvugaga bakavuga ndi inshinzi naha nijoro ariko naje gusanga n'ubundi kuba mu rugo windaza kwibera i Kigali kuko ariho nahoraga hano rero nawe nimba numva bakuvuga buri munsi naza twigendera ntabwo bamvuga cyane ariko nyine nazi ngaha tugende nyine tuzabana muri gato nibera abasitari n'ubundi subibona se ko ndende ndabona urenze ku buryo nzangukizaho imyenda akantu kose ushaka nanjye kubwira inkweto nayambara yego ko nyine najya naragukiza kugurira mu gihe utabonye amafaranga buriya njyewe nabigize umwuga nyine mbona amafaranga buri uko mbishatse kandi ntabwo bwakira n'injizo mbishaka iwanyu niwe mukuru njye mukuru twumva rero nabyizana boko reka kunkoraho gusa uragira ngo nyanduze kandi mbona uvuye ku ishuri mwese unjye nambaye nabi ntabwo wambaye nawe ariko iyi myenda mba nambaye ibihenze kandi ntabwo wayibona utabanje gukora nyine akazi mukora akazi mukora si uboneka kandi nyine wowe ugenda ukiborera ikigabo gifite amafaranga kikakubwira neza hari ikintu icyo kigabo si wakindangiye nyine wenda kukubwira ati ngwino tuzaza uzababona kandi nyine beza uburyo n'ejo bwagihinduranye kandi hari utuntu twari twiza tumanitse kuri sayiti nziza ku buryo buri munsi uzajya mbabona kandi dore uyu ni mwiza w'abakobwa beza tugende turaganira